Yesu nashimwe. Turashima Imana, Imana y'amasezerano, Imana yo kwiringirwa no kwizerwa. Imana yaturinze mu myaka itambutse ubugingo bwacu kugeza uyu munsi muri New Jerusalem Temple. Nitwa Hakizimana Theophile. Ndashima Imana yangiriye icyizere igakoresha umugaragu wa Bishop Pastor Francis wemeye ko mpagarara hano imbere yanyu. Imana imuhe umugisha. Turashimira gahunda yose y'itorero muri rusange. Turashimira abantu b'Imana badufasha iki gikorwa cyo kugira ngo tumurike umurimo wayo ubashe gutera imbere. Imana ibahe umugisha. Intego y'amasengesho dufite muri iki cyumweru mu giminsi 3 turayisanga mu cyanditswe kiri muri Yesaya bice 60 umurongo waho wa mbere. Aravuga ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugeraho. Amen. Amahanga azagana umucyo wawe n'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana. Imana yacu tugirire neza. Iyo niyo ntego dufite muri iki cyumweru dusanze mu cyanditswe kiri muri Yesaya ibice 60 umurongo waho wa mbere. Birashoboka ko muri iyi minsi hari igihe umuntu yarangara. Ushobora kurangarira mu bikorwa byawe, ushobora kurangarira mu byo ugerageza gukora, cyangwa se mu nzira urimo, cyangwa se mu bintu biguhatirije kurenza ubwami bw'Imana. Ariko muri wowe hari ijambo rije kudukangura, riratubwiye ngo nitubyuke turabagirane. Kandi burya umuntu abyuka kuko yararyamye cyangwa se yarasinziriye. Iyo umuntu aryamye cyangwa asinziriye, kugira ngo akanguke hari imbaraga bimusaba. Hari igihe umuntu akanguwe n'abandi bantu. Hari n'igihe umuntu akanguka kubera intego afite. Haleluya. Ese uyu munsi uri gukangurwa n'intego ufite cyangwa uri gukangurwa n'abandi bantu? Icyo ni ikibazo nibaza nawe nkubaza. Ariko byatubera byiza tugize intego, tukajya tumenya ko dufite intego yo gusenga, tukagira intego yo kumenyesha ibihe mubera b'Imana, tubabwira inzira y'Isiyoni kugira ngo abantu babashe gukanguka. Niba ijambo ritubwiye ngo byuka urabagirane, bivuze ngo wari usinziriye. Ijambo rivuga gukanguka ni ijambo ririmo ibintu byinshi cyane. Wasinzirira mu kintu kimwe, ariko hakaba hari ibyo wasinziramo, hakaba hari n'ibyo uteganyizwa gukangukiramo. Ariko ijambo riratubwiye ngo byuka. Impamvu Imana itubwiye ngo tubyuke ni kubonamo ko harimo abasinziriye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Twongere kugira intego. Navuga ngo tugire intego yo gukanguka kuko abantu turasinziriye. Twasinzirijwe n'ibihe, cyangwa se birashoboka ko dusinzirijwe n'intambara turwana. Birashoboka ko twasinzirizwa n'amadeni dufite muri rubanda. Birashoboka ko twasinzirizwa n'ibitero bya Satani, tukibagirwa ko imbaraga za Mwuka Wera zikora. Ariko mu gihe tumaze gusobanukirwa yuko haleluya uwasinziriye agomba gukanguka, nuko Imana ishaka ko tubasha gukanguka tukareba ibiri imbere, tukabasha kutumbira Yesu kuko ari we gisubizo. Imana yacu tugirire neza. Okay, dufite Bishop wacu Francis. Ni umubyeyi dukunda, kandi ni umubyeyi ushobora kukuvana ahantu akagira ahantu akugeza. Ngira ngo ntabwo ari ukugira ngo ndate umuntu imbere yanyu, ariko nzi neza yuko ari umuntu Imana yahamagaye muri iki gihe
kugira ngo ahindure ubuzima bwa benshi muri New Jerusalem Temple, babashe kumenya agaciro kabo, babashe kumenya abari bo. N'umushumba umenya intama z'uko ziriwe, n'umushumba umenya aho itorero rigeze, n'umushumba umenya kuvura ibikomere agiye yakomeretse, n'umushumba umenya aho ubuzima bw'umukristo muri New Jerusalem Temple bugeze. Ndashima Imana rero ko yaduhaye umubishop umenya ubuzima bw'abakristo. Imana izamuha umugisha kandi ikomeze kumukomereza amaboko. Hanyuma ndasaba abantu bose bari muri New Jerusalem Temple, haba abari muri iki gihugu cy'u Rwanda, haba ari muri Amerika, haba ari muri Canada, haba ari muri Israel, haba ari Australia, mbese ku isi yose basobanukirwe ko dufite Imana itubwiye ijambo rikomeye ngo dukanguke. Kandi niba Imana itubwiye ngo dukanguke, ni kubera ko twari dusinziriye. Uyu munsi dukangukire kuyitabaza, uyu munsi dukangukire kuyimenyesha abandi batari bayizi, uyu munsi dukangukire kubyutsa abantu mu gahuge barimo, bakangukire muri Kristo Yesu. Imana yaje tugirire neza. Rero ndashimira umuntu wese waronkurikiranye kuri iki cyanditswe cyo gukanguka, kugira ngo abashe kugira intego yo gukangukira muri Kristo Yesu no kumenya ubwami bw'Imana, kandi abe mushya uhereye none, kugira ngo ejo atazatsindwa cyangwa akariganywa n'umugambi mubi wa Satani. Ibindi Yesu aduhane umugisha. Ndabashimira cyane. Ndashima Imana yo yabarinze nanjye ikandinda. Ndashima Imana ifite imbabazi zidashira. Ndashima Imana y'ubuhungiro, y'ubutabazi. Ndashima Imana yagaragaje imbaraga zayo, ikaba yarangiriye icyizere muri New Jerusalem Temple mu mbaraga zivuga butumwa. Uyu munsi nabateguriye icyanditswe kiboneka mu Kuva ibice byaho 33 aho wa 12. Ibice byaho 33 turasubiramo umurongo waho wa 12 kugeza ku murongo waho wa 17. Niho nashatse ko tuganira no magambo, ntago ndi butinde, ariko byarushaho tubashije kujya twumva icyanditswe tukagikomeza mu mitima yacu, ntitucyumviraho turi gusa ngo dutandukane nacyo ngo twigire mu bindi. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ryatubwiye amagambo akomeye mu Kuva ibice 33 umurongo wa 12. Umutwe w'amagambo uratubwira ngo Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisiraheli yerekwa ubwiza bwe. Haleluya. Umurongo wa 12 uravuga ngo Mose abwira Uwiteka ati, dore ujya untegeka uti, jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwudutumanye. Haleluya. Ariko waravuze uti, nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha. Nuko niba nkugiriyeho umugisha, koko nyereka imigambi yawe, kugira ngo nkumenye, mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha. Haleluya. Kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe. Jambo riratubwiye ngo Mose abwira Uwiteka ati, dore ujya untegeka uti, jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwugutumanye, uwudutumanye. Nawe uyu munsi wa none Imana ikumenyesha umuntu igutumanye nawe. Niba ari marayika, niba ari yo ije bwite, niba ari ibizima bine, niba ari imbaraga zayo, niba ari Mwuka Wera ikumenyesha umuntu igutumanye nawe.
nuramuka umenya umuntu Imana igutumanye nawe, numenya uwo yagutumanye nawe, ntabwo uzatsindwa urugamba. Hari igihe ushobora kuba nta muntu Imana yagutumanye nawe, hari ibindi bintu wihingahingamo cyangwa se ufite izindi mbaraga zikugendaho utabizi, ugendana nazo zakugize inshuti, uyu munsi zikaba zaraguhinduye cyangwa se uba mu bundi buzima utazi, kubera ko utamenye uwo Imana yagutumanye nawe. Haleluya. Uyu munsi rero ijambo riratubwiye ngo Mose yinginga Uwiteka, arangije yerekwa ubwiza bwe. Imana yacu tugirire neza. Kwereka ubwiza bw'Imana rero hari ikintu bisaba. Iri jambo nariteguriye intego ivuga ngo Imana nuyigira inshuti mu ntambara urwana, izakuba hafi kandi kubera umujyanama wa buri munsi. Rero uyu munsi ugerageze kugira amahirwe y'uko Imana yakubera umujyanama mu buzima bwawe. Hanyuma ngo Mose yinginga Uwiteka, ngo hanyuma ngo yerekwa ubwiza bwe, ariko ngo arangije guhabwa ubwiza bw'Uwiteka bubonye, agirirwa icyizere cyangwa se agira n'ububasha bwo kuganira nawe. Imana yacu tugirire neza. Hanyuma haleluya, umurongo wa 14 uratubwira ngo aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe mu ruhuri. Haleluya. Ntabwo iri jambo ryapfuye kuza gusa. Iyo aza kuba hari ibindi bintu yaravuze bitari bijyanye cyangwa se nta cyizere yaragiriwe ku mwami Imana, ntabwo Imana ari kumubwira ngo izajyana nawe ngo izamuruhure. Ntabwo byari gukunda, nta nubwo byari gushoboka. Ariko bitewe nuko yavuze ati ndashaka kumenya ubwiza bwawe, ndashaka kumenya imigambi yawe, bitewe nuko yashakaga kubana n'Imana, na wundi muntu yari afite kwiringira atari Imana yari afite muri we. Ariko irangije iramubwira ngo ubwanjye jye Uwiteka nzajyana nawe mu ruhuri. Haleluya. Kandi ntabwo Imana ishobora gukora ikosa ryo kujya kuruhura umuntu utarurushye, ahubwo zabaye mu mugambi wayo yuko ari ifite inshingano kuri Mose, kuko Mose nawe yarishiriye bugufi ayikeneyeho ubutabazi kandi ashaka kwerekana ko ari Imana ikomeye mu banyamahanga. Imana ishimwe cyane. 15 batubwira ngo aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino, ngo ikizamenyekanya yuko jye n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha n'iki, suko wajyana natwe bigatuma jye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi. Imana yumva imbaraga ziri muri Mose no kwizera afite. Haleluya. Hanyuma bituma ifata umwanzuro. Haleluya. Bituma ifata umwanzuro kugira ngo ibane na Mose mu rugamba. Uyu munsi nawe Imana ikumenyesha umuntu igutumanye nawe. Rero hari igihe ari kohereza marayika akabana na Mose, hari igihe ari kohereza ibizima bine bikabana na Mose, ariko amagambo Mose yayihatirije byayiteye kwimanukira. Hanyuma ngo ayibwiye rino jambo rikomeye, yibwira ngo Mose, aramusubiza ati ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino. Bituma Imana imenya ko ihawe agaciro mu banyamahanga no mu isi ndetse no ku mugaragu we Mose. Bituma ifata umwanzuro. Hari ibintu bitera Imana gukora bitewe no guca bugufi ku muntu ku mutima we. Uyu munsi nawe uhatiriza Imana mu mbaraga zo guca bugufi, uzabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Hanyuma ngo ako kanya Mose akimara kuvuga iryo jambo, Imana iramubwira ngo Uwiteka aramubwira, Uwiteka abwira Mose ati nicyo uvuze nacyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina. Rero hari ibintu twisubirizayo ubwacu, ariko iyo dufite kwizera no gusenga tubifite muri gahunda. Haleluya. Dufite kwegera Imana by'ukuri, Imana ibana natwe. Ese intego wowe ufite ni iyihe uyu munsi? Intego muri New Jerusalem Temple dufite, mu masengesho dufite, ryatubwiye ngo by'ukuri abagirane. None hajemo n'ijambo rivuga ngo uyu munsi ngo Uwiteka azajyana nawe kuruhuri. Azakuruhura kubera ko waryamiriye cyane,
azakuruhura kubera ko yagize ibitotsi byinshi mu gakiza, azakuruhura kubera yuko utigeze ugira igihe cyo gusenga ngo werekane imbaraga z'Imana ko zikorera mu isengesho. Azakuruhuruza iki? Icyo ukenewe ni kimwe, bana n'Imana ugifite uburyo. Hari igihe bitazashoboka, ariko uyu munsi none ijambo ryatuvuga ngo ubyukuri abagirane. Irindi ryatuvuga ngo Imana izajyana nawe kuruhure. Bizaturuka kuki? Bizaturuka mu kwinginga no gusaba no guhamagara Imana no guhora ukangutse udasinzira mu mbaraga z'agakiza. Imana yacu tugirire neza. Mwari kumwe n'umuvugabutumwa Hakizimana Theophile. Turashimira abantu badukurikiye uyu munsi muri iki gitondo. Turashimira New Jerusalem Temple, turashimira itorero ryose muri rusange, turashimira Bishop wacu Sendakize Francis, turashimira n'abantu bose badufasha uyu murimo kugira ngo ubashe gutembera ku isi yose, kugira ngo abantu bose bahindurwe n'ijambo ry'Imana. Imana mu ijuru ibahe umugisha. Murakoze.